Mumbaza muri comment ati: "Ese noneho ni gute tuzabona amanota y'ibizamini? Tuzayareba gute? Duciye ku yihe link?" Link muri buze kureberaho muraza kuyisanga hano muri comment ibanza muri iyi video, kandi uze kuyikopiya, hanyuma uze uyishyire hano muri browser yawe. Ishobora kuba ari Chrome, Safari, Firefox, ni browser. Ariko hano rero reka twe dukoreshe Chrome. Nawe uraza kuyikandaho, hanyuma uze mwereke uburyo ki uza kureba amanota yawe. Hari n'abanyeshuri bambwiraga ati: "Se noneho senior 6 amanota y'ibizamini ho azasohoka ryari?" Nabo ntago muringanyijwe, nabwo nzabereka video itaha kandi mbereka amakuru agiye gukurikiraho muri video itambuka. Icyo usabwa ni ukanda subscribe hano, ugafungura inzogera. Naho njyewe ni Kariste Mutabazi Mana. Kuri iyi channel nijya ubagezaho amakuru ya nyayo kandi yizewe mu burezi utasanga ahandi. Ntago ndi ba bandi baza batuburira Abanyarwanda, ahubwo ni ugufasha Abanyarwanda cyangwa abanyeshuri by'umwihariko mu kugera ku kuri kw'amanota yabo. Rero reka tudatinze, ubwo kopi ya link nza kubereka muri comment ibanza, ubwo nizere yuko wenda muraza kuyibona. Hanyuma duhita tuza hano aho twandikira muri Chrome, hanyuma duhite dukandaho, tugumizemo hano, hanyuma duhite tubona ijambo paste, dupastinge iyo link. Hanyuma niturangiza duhite dusearchinga. Ushobora gukoresha mashini, ushobora gukoresha telefone yawe, byose birakunda. Hanyuma urebe uburyo bwo kureba amanota yose. Tutunguke kuri dashboard ivuga ngo SDMS, hanyuma urahita uza hano handitse ngo National Exam Results. Hanyuma hano urahita hano hasi, ngira ngo muri kuhabona ahangaha. Yes, ahangaha ngira ngo muri kuhabona aha hano. Hanyuma hano niho turi buze tugahita dugira dushyiramo index number, ugahita ubona amanota wagize. Ushobora kuba wiga primaire, wiga secondaire, senior 3. Hano tuzishyiramo index yawe wakoreyeho y'ikizamini cya leta, hanyuma uhite uyipastinga urebe amanota yawe. Reka dufate urugero wenda rw'umunyeshuri umwe, hanyuma turebe ibyo ari byo. Kubera yuko mbikoze mbere yaho, ndeka nkoresha ibyo mu mwaka wa 2024, kuko natohoje amakuru bambwira yuko uburyo bwakoresheje bariya amanota mu mwaka wa 2024 nibwo bari buze no gukoresha mu buryo bwo kureba amanota y'umwaka wa 2025 mu kanya saa 9 zuzuye. Hanyuma rero urahita uza, nurangiza uhite wandikamo wenda index number. Reka dufate nk'urugero rw'umunyeshuri, hanyuma turebe ukuntu uza kubigenza. Nawe ufite index number zawe, nizo uri buhereho. Hanyuma nurangiza, hanyuma hano iyo urangije gushyiramo code y'intara, iyi code y'akarere, y'umurenge n'ikigo, uhita ushyiramo ishami wigamo. Ubwo niba ari senior 3, uhita wandika OLC muri capital letter cyangwa mu nyuguti ndende. Hanyuma niba wiga primaire, uhita uza hano wandike PR mu nyuguti ndende. Hanyuma nurangiza uhite wongeraho code yawe, uhite wongeraho n'umwaka wakoreyemo. Wenda reka turebe wo muri senior 3, ubwo ni OLC. Reka tujyane kuri iyi video paka irangiye, kandi uze gukanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo utazacikwa n'aya makuru akugeraho kujya hano ku kizamini. Hanyuma reka dukoreshe wenda 0002 wenda. Hanyuma turangiza dushyireho umwaka. Ubwo hano dushyiraho umwaka wa 2020, ngenda shyiraho 2024, kubera yuko uburyo bwo kureba amanota ari bumwe. Wowe nuza kureba, kujya kureba amanota y'umunyeshuri, tureba mu mwaka wa 2025. Hano hari kano, urahasiba wishyireho 5 nyuma ya saa 9. Hanyuma ngewe nipoje ikigo, nipoza inuze, hanyuma kiriho mu mwaka wa 2024. Hanyuma duhite dukanda get result, uhita uhabona rwose hano handitse ngo get result. Ni ahangaha, ngira ngo uri kuhabona munsi yaho ya iyi index number. Hanyuma uhite ukandaho, uhita ubona ngo get result. Yes, reka dutegereze turebe koko, turebe niba biri bukunde. Hano ni buryo bwo kureba amanota y'abanyeshuri biga primaire ndetse na O level. Hanyuma senior 6 namwe murararitswe, nzabereka uburyo ki bwo kureba amanota wiga senior 6 cyangwa. Yes, nyamara yuko bikunze. Ubwo noneho kureba amanota y'umunyeshuri mu mwaka wa 2024. Hanyuma nawe niba wiga mu mwaka urangije ejo bundi, ugiye kureba amanota y'umwaka na 25, hano handitse 24, amaze gushyiramo index number, urahita ushyiramo ko wenda reka dusuppose ku munyeshuri wiga O level, ubwo nyuma kwandikamo O. LC, ahita yandikamo code yiwe, hanyuma ahita akurikizamo umwaka w'2025, asearchinge ahite ayabona. Ni ngombwa dufashe suppose cyangwa urugero rw'umunyeshuri, kugira ngo mbona yuko amanota ahise agaragara vuba vuba. Hanyuma nawe rero uze kunyura kuri iyi code urebe ibyo ari byo, kandi ibi ngibi rwose birakora. Hanyuma we, iyi ni channel yitwa Ikizamini, ukihagera jya ukana subscribe, ufungure inzogera kugira ngo ujye ubona izi update zikugeraho ku gihe. Hanyuma reka tuze kugaruka mu kanya tureba abanyeshuri bibaza ati: "Se noneho muri boarding bazafatira ku manota angahe?" Icyo nicyo kibazo ndibuze gusubiza muri video itambutse. Icyo usabwa ni ukanda subscribe, ugafungura inzogera. Gufunga inzogera no gukanda aho ngaho kuri ako gazogera, ukagakandaho. Hanyuma wagakandaho ugahita ukanda ahantu handitse notification, uhita ubona ahantu handitse all, hanyuma kagahita gasa mu ibara ry'umukara. Bitewe n'ubwoko bwa telefone ukora bishobora kuba bitandukanye. Hanyuma iyo dushyizeho video uhita uyibona mu ba mbere. Hanyuma rero kora ibi ngibi, hanyuma uze kulikinga iyi video, hanyuma ujye muri comment utubwire uburyo video tuzakora ubutaha. Ariko iyo numvaga yakabaye nziza ni video ivuga ukuntu cyangwa ayo bazafatiraho mu kizamini cya leta. Niba wowe hari ubona hari iyindi video uri interested cyane, uze kwandika muri comment utubwire ati.